muri Murera ngo byongeye kudogera. Umwe mu banyamakuru b'imikino bakunzwe n'abantu benshi hano mu Rwanda yafashe umwanya agenda asobanura byinshi muri Rayon Day 2025. Yatangiye aravuga ngo umunsi Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru nibwo abafana ba Rayon Sport berekezaga kuri stade Amahoro ku munsi wabo w'igikundiro. Ngira ngo murabyibuka yuko uyu munsi wabaye kwijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ko bemera uwo munsi, ndetse cyane cyane abayoboke b'idini Katolika. Ati yakomeje avuga ati maneko wanjye wo muri Rayon Sport yambwiye ko amatike 35,000 ariyo yagurishijwe, ndetse ahwanye na miliyoni 158 yose. Urumva n'amafaranga menshi. Ahangaha tuvuga ngo nakayabo, bivuze ko imyanya yari mu busa muri stade Amahoro yari igeze mu 10,000 yonyine. Arumva indi yose hanga yari yagurishijwe. Ati amafaranga yahise avamo ayakoreshejwe mu gutegura umukino ndetse no kwishyura amatike ya Yanga, amatike y'indege y'abantu baje ba Yanga, ndetse abangabo ni bamwe mu bayobozi ba Yanga. Ati Gikundiro ati kandi yari yabonye amafaranga agera muri miliyoni 40 z'abaterankunga. Urumva no munsi buri habara abaterankunga benshi cyane bifuje kwamamaza kuno munsi. Ati nibura ati Rayon Day yasize miliyoni zigera mu 120 Rayon Sport izibitseho. Atariko ahangaha isazamo ikintu gikomeye cyane. Atariko ati mwibuke yuko umutoza Robertinho ati yatsinze equipe ya Rayon Sport ndetse bakayica 22,000 by'idolari. Ati ikindi ati kuva Bingi Bero yaza ati amezi agiye kuba 2 ntago arahembwa. Ati kuko babo ati bari bamubwiye yuko agomba kubona amafaranga ati nyuma y'umunsi wa Rayon Day. Aturumva yuko ubwo kuva Rayon Day yaba kugeza iyi saha nta mafaranga Bingi Bero arabona. Ngira ngo Bingi Bero muramuzi ni wa mwataka wazanywe n'umunyamakuru Anta Biganiro, ndetse abenshi bakavuga yuko ari umwe mu bataka ngo bakabirijwe cyane. Ati dore yuko ibyo abenshi amuvugaho ari biteze yuko ku munsi wa Rayon Day ngazakora ibitangaza. Yakomeje avuga ati amezi 2 arashize nta mafaranga bamuhaye. Ati kandi urumva yuko ati bagomba gukomeza kuvugana nawe kugira ngo nawe babe bamwishyura. Ati ikindi ati amezi 2 arashize Rayon Sport itangiye imyitozo kwitegura umwaka mushya w'imikino urimo shampiyona izatangira mu kwezi kwa 10, ikaba yagombaga gutangira mu kwezi kwa 8 ariko ntibize kuba kubera ibintu byinshi byagiye bihinduka muri shampiyona. Ati ikindi amakuru ava mu Nzove ati nuko Rayon Sport ifitiye abakinnyi bayo ibirarane by'imishahara 2. Ati ubwo muri ayo ngayo ati bavuga yuko ati muri Rayon Day cyangwa amafaranga yavuye muri Rayon Day ariyo bagomba gusaranganya. Yakomeje avuga ngo inkono nanone birashoboka yuko yazongera. Ati inkono ishobora kongera kwaka, ati ikiganza kigakora ku munwa. Arumva rero ni ibintu umunyamakuru ukomeye hano agiye atangaza. N'umunyamakuru w'imikino wa RBA yitwa Titi Kayishema yagiye avuga byinshi. Umwe mu bantu yaje hano muri comment aravuga ngo dore gituma mufungwa n'iki kibi. Yaje avuga ati dore gituma mufungwa ati niki kibamo. Ati ni gute umunyamakuru agenda kinjira ati mu makuru ya equipe nk'aya ngaya. Ni byinshi bagiye bavuga muri comment. Uyu nawe yagiye avuga ati erega mwebwe ati nk'itangazamakuru ati icyo muyiniyegera nicyo tuyikundira. Ati wakwibaza impamvu ihorana ubwo bukene. Ati kandi ati ntitwara ibikombe ariko ikaba igifite igikundiro, kandi hari izindi zihora zibitwara ariko zidafite igikundiro. Rero ni bimwe mu bantu benshi bagiye bamusubiza. Ni kuri post yari yamaje gupostinga avuga nyine kuri amakuru ya Murera, agenda avuga ati equipe amafaranga yabonye ariko nanone ifite ibibazo birenze by'amafaranga yabonye. Ngayo nguko rero iyi ngiyi ni YouTube channel yacu kandi yanyu yitwa Tatibo Words, tugezaho update amakuru agiye atandukanye agenda cicikana udushya tuba turimo kubera kuri social media ndetse n'ibindi. Jya muri comment utubwire uko umvisha inkuru ya Murera. Se uko ubona Murera uyu mwaka w'imikino uzaba woroshye cyangwa uzaba uyigoye, cyangwa uzakomeza ube umwaka ukomeye nkuko iyi yose byagiye bisa nkaho bigaragara yuko Murera ikibazo cy'amafaranga kiba gikomeye. Ciao ciao, hasta la vista, hasta la manyanya, turabakunda.